Ma kuki Sinzongera kukumenyera na rimwe. Kuki utatabaje? Igiteye ubwoba ni kimwe, urumva naratabaje, nta n'umuntu wari uri hafi aha ngaha. Reka no kuba mu bipangu nabyo ni ikibazo, umuntu yazana yaza akica n'undi, bantu Ibaze. Ntibanamenye. No njye ikintu kintunguye, Yari uraceceka. yenda kunkuramo iyo kotsa. Ikintu Kuba- cyanteye ubwoba ni nacyo gitumye mbibabwira. Kuki mutabimbwiye? Uretse ariko twumve Cyusa. Ntiwumve, wumva icyo bamwishe. Ni uko iri joro narose, noneho naraye ndota neza neza anyica. Gwiki? Kamarade ndetse n'umugore we. Yamubwiye ati: "Rero umugore wanjye, ndagukunda urabizi, ariko mfite ubwoba." Ubwo bwoba rero kamarade yabutewe n'iki? Ni igihe yaganiriye na Emile. Emile aramubwira ngo: "Kamarade, ukunda umugore wawe ndabizi, ariko umugore wawe ndi kubona Rugema agiye kumwica." Kuko Emile Legasi azi cyane kurusha, azi Rugema kurusha kamarade cyane, kuko Rugema yashimuse Emile aramukubita. Emile rero niho yagiye akura ihungabana nk'iryo ngiryo. Rero uyu nguyu Emile yabwiye kamarade, aramubwira ati: "Kamarade, njyewe ndi kubona umugore wawe Rugema azamwica, kuko impamvu nkubwira ngo azamwica ni uko uriya mugore wawe ari kumenya byose. Rero kuko ari kumenya byose, nicyo kiri gutuma umugore wawe ari mu kangaratete. Kuba yaramenyanye na Rugema ni ikibazo, kandi Rugema namenye yuko ari n'umugore mubana, uri umugabo we, nabyo bizaba ikibazo, kuko azakwica, azagusubirana inyuma." Ibyo ngibyo byose rero, nubwo uyu mugore, nubwo uyu kamarade babimubwiraga akabyumva, yakomezaga abwira Emile ngo mureke, mureke ngo agume hariya, mureke akomeze atunekera, dutatire amakuru, niturangiza tumenye aho Rugema tuzamurangiriza, aho tuzamwinjirira neza, tukamenya ibye byose. Uyu mugore, mbibutse, wa kamarade amaze kumenya yuko Rugema ari we wishe papa we Iribagiza. Amaze kumenya byinshi cyane, amaze no kubona yuko Rugema atumvikana n'umugore we cyane, ku buryo Rugema yabwiza umugore we ukuri byose. Ibyo ngibyo bintu byanatangiye mama Mukanambara atangira nawe kubikeka yuko umugabo we hari ibintu yaba yarabwiye uriya mumetere, ariko we yaba atazi. Niyo mpamvu mwigeze kubona karamubwira ngo: "Ese hari ibintu Rugema yaba yarakubwiye ngo bizadutsindisha? Ubona bizadutsindisha?" Rugema bamuvugiyemo ari kuvuga ngo metere, metere, kugira ngo metere atahita abivuga. Arangije Mukanambara amaze no kugenda, arangije abwira Rugema, abwira metere ati: "Rero narakubwiye, umugore wanjye ndakwinginze, nta kintu nshaka kumubwira, ni umunyabwoba, ni umunyabwoba. Rero kuko ari umunyabwoba, ashobora kuba yaduteza ishyano." Rero uyu nguyu, nubwo rero uyu Emile yabwiraga kamarade yuko umugore we ari mu kangaratete, akamubwira ati: "Ese umugore wawe napfa azagusigira umwana?" Rero kamarade nawe yari yavuze ati: "Reka umugore wanjye murekere akomeze amuneke." Umugore we yaje kuza, amaze kuza bamugezaho igitekerezo cyabo, baramubwira yuko bashaka yuko akomeza abanekere Rugema. Ariko kamarade bimubwira, ariko Emile ayikomeza avuga ngo: "Mfite ubwoba yuko ugiye kuzapfa, mfite ubwoba yuko bazakwica, kuko impamvu mfite ubwoba yuko bazakwica, yaba kamarade umugabo wawe Rugema aramushaka ngo amwice, kandi na ba bantu baguhigaga ba Frank ntibashaka kukwica, ari batumwe na Rugema, yaba nanjye Rugema yaranshimusa aramfata ankorera ibintu bibi cyane. Rero Rugema ndamuzi, rero nawe mfite ubwoba ko azakwica." Ese uyu mugore ko bari kumubwira yuko Rugema ari umwicanyi, arakomeza yikubite kuri Rugema nta bwoba afite? Kamarade ndetse n'umugore we, yamubwiye ati: "Rero umugore wanjye, ndagukunda urabizi, ariko mfite ubwoba." Ubwo bwoba rero kamarade yabutewe n'iki? Ni igihe yaganiriye na Emile. Emile aramubwira ngo: "Kamarade, ukunda umugore wawe ndabizi, ariko umugore wawe ndi kubona Rugema agiye kumwica." Kuko Emile Legasi azi cyane kurusha, azi Rugema kurusha kamarade cyane, kuko Rugema yashimuse Emile aramukubita. Emile rero niho yagiye akura ihungabana nk'iryo ngiryo. Rero uyu nguyu Emile yabwiye kamarade, aramubwira ati: "Kamarade, njyewe ndi kubona umugore wawe Rugema azamwica, kuko impamvu nkubwira ngo azamwica ni uko uriya mugore wawe ari kumenya byose. Rero kuko ari kumenya byose, nicyo kiri gutuma umugore wawe ari mu kangaratete. Kuba yaramenyanye na Rugema ni ikibazo, kandi Rugema namenye yuko ari n'umugore mubana, uri umugabo we, nabyo bizaba ikibazo, kuko azakwica, azagusubirana inyuma." Ibyo ngibyo byose rero, nubwo uyu mugore Nubwo uyu kamarade babimubwiraga akabyumva, yakomezaga abwira Emile ngo mureke ngo agume hariya, mureke akomeza tunekera dutatira amakuru, niturangiza tumenye aho Rugema tuzamurangiriza, aho tuzamwinjira neza tukamenya ibye byose. Uyu mugore mbibutse wa kamarade amaze kumenya yuko Rugema ari we wishe papa we Iribagiza, amaze kumenya byinshi cyane, amaze no kubona yuko Rugema atumvikana n'umugore we cyane, ku buryo Rugema yabwiza umugore we ukuri byose. Ibyo ngibyo bintu byanatangiye mama Mukanambara atangira nawe kubikeka yuko umugabo we hari ibintu yaba yarabwiye uriya mumetere ariko we yaba atazi. Niyo mpamvu mwigeze kubona karamubwira ngo ese hari ibintu Rugema yaba yarakubwiye ngo bizadutsindisha, ubona bizadutsindisha. Rugema bamuvugiyemo ari kuvuga ngo metere kugira ngo metere atahita abivuga. Arangije Mukanambara amaze no kugenda, arangije abwira Rugema, abwira metere ati rero narakubwiye umugore wanjye ndakwinginze nta kintu nshaka kumubwira, ni umunyabwoba rero kuko ari umunyabwoba ashobora kuba yaduteza ishyano. Rero uyu nguyu nubwo rero uyu Emile yabwiraga kamarade yuko umugore wari mukangaratete, akamubwira ati se umugore wawe napfa azagusigira umwana. Rero kamarade nawe yari yavuze ati reka umugore wanjye murekere akomeza muneke. Umugore we yaje kuza, amaze kuza bamugezaho igitekerezo cyabo, baramubwira yuko bashaka yuko akomeza banekere Rugema. Ariko kamarade bimubwira, ariko Emile akomeza avuga ngo mfite ubwoba yuko ugiye kuzapfa, mfite ubwoba yuko bazakwica, kuko impamvu mfite ubwoba yuko bazakwica, yaba kamarade umugabo wawe Rugema aramushaka ngo amwice, kandi na ba bantu baguhigaga ba Frank ntibashaka kukwica, ari batumwe na Rugema, yaba nanjye Rugema yarancimusa aramfata ankorera ibintu bibi cyane. Rero Rugema ndamuzi, rero nawe mfite ubwoba ko azakwica. Ese uyu mugore ko bari kumubwira yuko Rugema ari umwicanyi, arakomeza yikubite kuri Rugema nta bwoba afite? Kamarade ndetse n'umugore we yamubwiye ati rero umugore wanjye ndagukunda urabizi, ariko mfite ubwoba. Ubwo bwoba rero kamarade yabutewe n'iki? N'igihe yaganiriye na Emile aramubwira ngo kamarade ukunda umugore wawe ndabizi, ariko umugore wawe ndi kubona Rugema agiye kumwica, kuko Emile Legacy azi cyane kurusha, azi Rugema kurusha kamarade cyane, kuko Rugema yashimuse Emile aramukubita. Emile rero niho yagiye akura ihungabana nk'iryo ngiryo. Rero uyu nguyu Emile yabwiye kamarade aramubwira ati kamarade njyewe ndi kubona umugore wawe Rugema azamwica, kuko impamvu nkubwira ngo azamwica nuko uriya mugore wawe ari kumenya byose. Rero kuko ari kumenya byose nicyo kiri gutuma umugore wawe ari mukangaratete. Kuba yaramenyanye na Rugema ni ikibazo, kandi Rugema namenye yuko ari n'umugore mubana uri umugabo we, nabyo bizaba ikibazo kuko azakwica, azagusubirana inyuma. Ibyo ngibyo byose rero nubwo uyu mugore, nubwo uyu kamarade babimubwiraga akabyumva, yakomezaga abwira Emile ngo mureke ngo agume hariya, mureke akomeza tunekera dutatira amakuru, niturangiza tumenye aho Rugema tuzamurangiriza, aho tuzamwinjira neza tukamenya ibye byose. Uyu mugore mbibutse wa kamarade amaze kumenya yuko Rugema ari we wishe papa we Iribagiza, amaze kumenya byinshi cyane, amaze no kubona yuko Rugema atumvikana n'umugore we cyane, ku buryo Rugema yabwiza umugore we ukuri byose. Ibyo ngibyo bintu byanatangiye mama Mukanambara atangira nawe kubikeka yuko umugabo we hari ibintu yaba yarabwiye uriya mumetere ariko we yaba atazi. Niyo mpamvu mwigeze kubona karamubwira ngo ese hari ibintu Rugema yaba yarakubwiye ngo bizadutsindisha, ubona bizadutsindisha. Rugema bamuvugiyemo ari kuvuga ngo metere kugira ngo metere atahita abivuga. Arangije Mukanambara amaze no kugenda, arangije abwira Rugema, abwira metere ati rero narakubwiye umugore wanjye ndakwinginze nta kintu nshaka kumubwira, ni umunyabwoba rero kuko ari umunyabwoba ashobora kuba yaduteza ishyano. Rero uyu nguyu nubwo rero uyu Emile yabwiraga kamarade yuko umugore wari mukangaratete, akamubwira ati se umugore wawe napfa azagusigira umwana. Rero kamarade nawe yari yavuze ati reka umugore wanjye murekere akomeza muneke. Umugore we yaje kuza, amaze kuza bamugezaho igitekerezo cyabo, baramubwira yuko bashaka yuko akomeza abanekere Rugema. Ariko Kamarade bimubwira, ariko Emile ayikomeza avuga ngo mfite ubwoba yuko ugiye kuzapfa, mfite ubwoba yuko bazakwica, kuko impamvu mfite ubwoba yuko bazakwica, yaba Kamarade umugabo wawe Rugema aramushaka ngo amwice, kandi na ba bantu baguhigaga ba Frank ntibashaka kukwica, bari batumwe na Rugema, yaba nanjye Rugema yaranshimusa aramfata ankorera ibintu bibi cyane, rero Rugema ndamuzi, rero nawe mfite ubwoba ko azakwica. Ese uyu mugore ko bari kumubwira yuko Rugema ari umwicanyi, arakomeza yikubite kuri Rugema nta bwoba afite? Kamarade ndetse n'umugore we yamubwiye ati rero umugore wanjye ndagukunda urabizi, ariko mfite ubwoba. Ubwo bwoba rero Kamarade yabutewe n'iki? N'igihe yaganiriye na Emile, Emile aramubwira ngo Kamarade ukunda umugore wawe ndabizi, ariko umugore wawe ndi kubona Rugema agiye kumwica, kuko Emile Legacy azi cyane kurusha, azi Rugema kurusha Kamarade cyane, kuko Rugema yashimuse Emile aramukubita. Emile rero niho yagiye akura ihungabana nk'iryo ngiryo. Rero uyu nguyu Emile yabwiye Kamarade, aramubwira ati Kamarade njyewe ndi kubona umugore wawe Rugema azamwica, kuko impamvu nkubwira ngo azamwica nuko uriya mugore wawe ari kumenya byose, rero kuko ari kumenya byose nicyo kiri gutuma umugore wawe ari mu kangaratete. Kuba yaramenyanye na Rugema ni ikibazo, kandi Rugema namenye yuko ari n'umugore mubana uri umugabo we, nabyo bizaba ikibazo kuko azakwica, azagusubirana inyuma. Ibyo ngibyo byose rero nubwo uyu mugore, nubwo uyu Kamarade babimubwiraga akabyumva, yakomezaga abwira Emile ngo mureke ngo agume hariya, mureke akomeza tunekera dutatira amakuru, niturangiza tumenye aho Rugema tuzamurangiriza, aho tuzamwinjira neza tukamenya ibye byose. Uyu mugore mbibutse wa Kamarade amaze kumenya yuko Rugema ari we wishe papa we Iribagiza, amaze kumenya ibyinshi cyane, amaze no kubona yuko Rugema atumvikana n'umugore we cyane, ku buryo Rugema yabwiza umugore we ukuri byose. Ibyo ngibyo bintu byanatangiye mama Mukanambara atangira nawe kubikeka yuko umugabo we hari ibintu yaba yarabwiye uriya mumetere, ariko we yabatazi. Niyo mpamvu mwigeze kubona karamubwira ngo ese hari ibintu Rugema yaba yarakubwiye ngo bizadutsindisha, ubona bizadutsindisha. Rugema bamuvugiyemo ari kuvuga ngo metere kugira ngo metere atahita abivuga. Arangije Mukanambara amaze no kugenda, arangije abwira Rugema, abwira metere ati rero narakubwiye umugore wanjye ndakwinginze nta kintu nshaka kumubwira, ni umunyabwoba, rero kuko ari umunyabwoba ashobora kuba yaduteza ishyano. Rero uyu nguyu nubwo rero uyu Emile yabwiraga Kamarade yuko umugore wari mu kangaratete, akamubwira ati se umugore wawe napfa azagusigira umwana. Rero Kamarade nawe yari yavuze ati reka umugore wanjye murekere akomeza muneke. Umugore we yaje kuza, amaze kuza bamugezaho igitekerezo cyabo, baramubwira yuko bashaka yuko akomeza abanekere Rugema. Ariko Kamarade bimubwira, ariko Emile ayikomeza avuga ngo mfite ubwoba yuko ugiye kuzapfa, mfite ubwoba yuko bazakwica, kuko impamvu mfite ubwoba yuko bazakwica, yaba Kamarade umugabo wawe Rugema aramushaka ngo amwice, kandi na ba bantu baguhigaga ba Frank ntibashaka kukwica, bari batumwe na Rugema, yaba nanjye Rugema yaranshimusa aramfata ankorera ibintu bibi cyane, rero Rugema ndamuzi, rero nawe mfite ubwoba ko azakwica. Ese uyu mugore ko bari kumubwira yuko Rugema ari umwicanyi, arakomeza yikubite kuri Rugema nta bwoba afite? Kamarade ndetse n'umugore we yamubwiye ati rero umugore wanjye ndagukunda urabizi, ariko mfite ubwoba. Ubwo bwoba rero Kamarade yabutewe n'iki? N'igihe yaganiriye na Emile, Emile aramubwira ngo Kamarade ukunda umugore wawe ndabizi, ariko umugore wawe ndi kubona Rugema agiye kumwica, kuko Emile Legacy azi cyane kurusha, azi Rugema kurusha Kamarade cyane, kuko Rugema yashimuse Emile aramukubita. Emile rero niho yagiye akura ihungabana nk'iryo ngiryo. Rero uyu nguyu Emile Yabwiye kamarade, aramubwira ati kamarade, ngewe ndi kubona umugore wawe Rugema azamwica, kuko impamvu nkubwira ngo azamwica ni uko uriya mugore wawe ari kumenya byose. Rero kuko ari kumenya byose nicyo kiri gutuma umugore wawe ari mu kangaratete. Kuba yaramenyanye na Rugema ni ikibazo, kandi Rugema namenye yuko ari n'umugore mubana uri umugabo we, nabyo bizaba ikibazo kuko azakwica, azagusubirana inyuma. Ibyo ngibyo byose rero nubwo uyu mugore, nubwo uyu kamarade babimubwiraga akabyumva, yakomezaga abwira Emile ngo mureke ngo agume hariya, mureke akomeza tunekera dutatira amakuru, niturangiza tumenye aho Rugema tuzamurangiriza, aho tuzamwinjira neza tukamenya ibye byose. Uyu mugore mbibutsa wa kamarade amaze kumenya yuko Rugema ari we wishe papa we Iribagiza, amaze kumenya byinshi cyane, amaze no kubona yuko Rugema atumvikana n'umugore we cyane, ku buryo Rugema yabwiza umugore we ukuri byose. Ibyo ngibyo bintu byanatangiye mama Mukanambara atangira nawe kubikeka yuko umugabo we hari ibintu yaba yarabwiye uriya mumetere, ariko we yaba atazi. Niyo mpamvu mwigeze kubona karamubwira ngo ese hari ibintu Rugema yaba yarakubwiye ngo bizadutsindisha, ubona bizadutsindisha. Rugema bamuvugiyemo ari kuvuga ngo metere, kugira ngo metere atahita abivuga. Arangije Mukanambara amaze no kugenda, arangije abwira Rugema, abwira metere ati rero narakubwiye umugore wanjye ndakwinginze nta kintu nshaka kumubwira, ni umunyabwoba. Rero kuko ari umunyabwoba ashobora kuba yaduteza ishyano. Rero uyu nguyu nubwo rero uyu Emile yabwiraga kamarade yuko umugore wari mu kangaratete, akamubwira ati se umugore wawe napfa azagusigira umwana. Rero kamarade nawe yari yavuze ati reka umugore wanjye murekere akomeza muneke. Umugore we yaje kuza, amaze kuza bamugezaho igitekerezo cyabo, baramubwira yuko bashaka yuko akomeza banekere Rugema. Ariko kamarade bimubwira, ariko Emile akomeza avuga ngo mfite ubwoba yuko ugiye kuzapfa, mfite ubwoba yuko bazakwica, kuko impamvu mfite ubwoba yuko bazakwica, yaba kamarade umugabo wawe Rugema aramushaka ngo amwice, kandi na ba bantu baguhigaga ba Frank ntibashaka kukwica, ari batumwe na Rugema, yaba nanjye Rugema yaranshimusa aramfata ankorera ibintu bibi cyane. Rero Rugema ndamuzi, rero nawe mfite ubwoba ko azakwica. Ese uyu mugore ko bari kumubwira yuko Rugema ari umwicanyi, arakomeza yikubite kuri Rugema nta bwoba afite? Kamarade ndetse n'umugore we yamubwiye ati rero umugore wanjye ndagukunda urabizi, ariko mfite ubwoba. Ubwo bwoba rero kamarade yabutewe n'iki? N'igihe yaganiriye na Emile aramubwira ngo kamarade ukunda umugore wawe ndabizi, ariko umugore wawe ndi kubona Rugema agiye kumwica, kuko Emile Legacy azi cyane kurusha, azi Rugema kurusha kamarade cyane, kuko Rugema yashimuse Emile aramukubita. Emile rero niho yagiye akura ihungabana nk'iryo ngiryo. Rero uyu nguyu Emile yabwiye kamarade, aramubwira ati kamarade ngewe ndi kubona umugore wawe Rugema azamwica, kuko impamvu nkubwira ngo azamwica ni uko uriya mugore wawe ari kumenya byose. Rero kuko ari kumenya byose nicyo kiri gutuma umugore wawe ari mu kangaratete. Kuba yaramenyanye na Rugema ni ikibazo, kandi Rugema namenye yuko ari n'umugore mubana uri umugabo we, nabyo bizaba ikibazo kuko azakwica, azagusubirana inyuma. Ibyo ngibyo byose rero nubwo uyu mugore, nubwo uyu kamarade babimubwiraga akabyumva, yakomezaga abwira Emile ngo mureke ngo agume hariya, mureke akomeza tunekera dutatira amakuru, niturangiza tumenye aho Rugema tuzamurangiriza, aho tuzamwinjira neza tukamenya ibye byose. Uyu mugore mbibutsa wa kamarade amaze kumenya yuko Rugema ari we wishe papa we Iribagiza, amaze kumenya byinshi cyane, amaze no kubona yuko Rugema atumvikana n'umugore we cyane, ku buryo Rugema yabwiza umugore we ukuri byose. Ibyo ngibyo bintu byanatangiye mama Mukanambara atangira nawe kubikeka yuko umugabo we hari ibintu yaba yarabwiye uriya mumetere, ariko we yaba atazi. Niyo mpamvu mwigeze kubona karamubwira ngo ese hari ibintu Rugema yaba yarakubwiye ngo bizadutsindisha, ubona bizadutsindisha. Rugema bamuvugiyemo ari kuvuga ngo metere, kugira ngo metere atahita abivuga. Arangije Mukanambara amaze no kugenda, arangije abwira Rugema, abwira metere ati rero narakubwiye umugore wanjye ndakwinginze nta kintu nshaka kumubwira, ni umunyabwoba. Rero kuko ari umunyabwoba ashobora kuba yaduteza ishyano. Rero uyu nguyu nubwo rero uyu Emile yabwiraga kamarade yuko umugore we ari mu kangaratete, akamubwira ati se umugore wawe napfa azagusigira umwana. Rero kamarade nawe yari yavuze ati reka umugore wanjye murekere akomeze amuneke. Umugore we yaje kuza, amaze kuza bamugezaho igitekerezo cyabo, baramubwira yuko bashaka yuko akomeza banekere Rugema. Ariko kamarade bimubwira, ariko Emile ayikomeza avuga ngo mfite ubwoba yuko ugiye kuzapfa, mfite ubwoba yuko bazakwica, kuko impamvu mfite ubwoba yuko bazakwica, yaba kamarade umugabo wawe Rugema aramushaka ngo amwice, kandi na ba bantu baguhigaga ba Frank ntibashaka kukwica, ari batumwe na Rugema, yaba nanjye Rugema yaranshimusa aramfata ankorera ibintu bibi cyane. Rero Rugema ndamuzi, rero nawe mfite ubwoba ko azakwica. Ese uyu mugore ko bari kumubwira yuko Rugema ari umwicanyi, arakomeza yikubite kuri Rugema nta bwoba afite? Kamarade ndetse n'umugore we yamubwiye ati rero umugore wanjye ndagukunda urabizi, ariko mfite ubwoba. Ubwo bwoba rero kamarade yabutewe n'iki? N'igihe yaganiriye na Emile aramubwira ngo kamarade ukunda umugore wawe ndabizi, ariko umugore wawe ndi kubona Rugema agiye kumwica, kuko Emile Legacy azi cyane kurusha, azi Rugema kurusha kamarade cyane, kuko Rugema yashimuse Emile aramukubita. Emile rero niho yagiye akura ihungabana nk'iryo ngiryo. Rero uyu nguyu Emile yabwiye kamarade aramubwira ati kamarade njyewe ndi kubona umugore wawe Rugema azamwica, kuko impamvu nkubwira ngo azamwica nuko uriya mugore wawe ari kumenya byose. Rero kuko ari kumenya byose nicyo kiri gutuma umugore wawe ari mu kangaratete. Kuba yaramenyanye na Rugema ni ikibazo, kandi Rugema namenye yuko ari n'umugore mubana uri umugabo we, nabyo bizaba ikibazo kuko azakwica, azagusubirana inyuma. Ibyo ngibyo byose rero nubwo uyu mugore, nubwo uyu kamarade babimubwiraga akabyumva, yakomezaga abwira Emile ngo mureke ngo agume hariya, mureke akomeza tunekera dutatira amakuru, niturangiza tumenye aho Rugema tuzamurangiriza, aho tuzamwinjira neza tukamenya ibye byose. Uyu mugore mbibutse wa kamarade amaze kumenya yuko Rugema ari we wishe papa we Iribagiza, amaze kumenya ibyinshi cyane, amaze no kubona yuko Rugema tumvikana n'umugore we cyane, ku buryo Rugema yabwiza umugore we ukuri byose. Ibyo ngibyo bintu byanatangiye mama Mukanambara atangira nawe kubikeka yuko umugabo we hari ibintu yaba yarabwiye uriya mumetere, ariko we yaba atazi. Niyo mpamvu mwigeze kubona karamubwira ngo ese hari ibintu Rugema yaba yarakubwiye ngo bizadutsindisha, ubona bizadutsindisha. Rugema bamuvugiyemo ari kuvuga ngo metere kugira ngo metere atahita abivuga. Arangije Mukanambara amaze no kugenda, arangije abwira Rugema, abwira metere ati rero narakubwiye umugore wanjye ndakwinginze nta kintu nshaka kumubwira, ni umunyabwoba. Rero kuko ari umunyabwoba ashobora kuba yaduteza ishyano. Rero uyu nguyu nubwo rero uyu Emile yabwiraga kamarade yuko umugore we ari mu kangaratete, akamubwira ati se umugore wawe napfa azagusigira umwana. Rero kamarade nawe yari yavuze ati reka umugore wanjye murekere akomeze amuneke. Umugore we yaje kuza, amaze kuza bamugezaho igitekerezo cyabo, baramubwira yuko bashaka yuko akomeza banekere Rugema. Ariko kamarade bimubwira, ariko Emile ayikomeza avuga ngo mfite ubwoba yuko ugiye kuzapfa, mfite ubwoba yuko bazakwica, kuko impamvu mfite ubwoba yuko bazakwica, yaba kamarade umugabo wawe Rugema aramushaka ngo amwice, kandi na ba bantu baguhigaga ba Frank ntibashaka kukwica, ari batumwe na Rugema, yaba nanjye Rugema yaranshimusa aramfata ankorera ibintu bibi cyane. Rero Rugema ndamuzi, rero nawe mfite ubwoba ko azakwica. Ese uyu mugore ko bari kumubwira yuko Rugema ari umwicanyi, arakomeza yikubite kuri Rugema nta bwoba afite? Kamarade ndetse n'umugore we yamubwiye ati rero umugore wanjye ndagukunda urabizi, ariko mfite ubwoba. Ubwo bwoba rero kamarade yabutewe n'iki? N'igihe yaganiriye na Emile aramubwira ngo kamarade ukunda umugore wawe ndabizi, ariko umugore wawe ndi kubona Rugema agiye kumwica, kuko Emile Legacy azi cyane kurusha, azi Rugema kurusha kamarade cyane, kuko Rugema yashimuse Emile aramukubita. Emile rero niho yagiye akura ihungabana nk'iryo ngiryo. ibiryo. Rero uyu nguyu Emile yabwiye kamarade, aramubwira ati kamarade, njyewe ndi kubona umugore wawe Rugema azamwica, kuko impamvu nkubwira ngo azamwica nuko uriya mugore wawe ari kumenya byose. Rero kuko ari kumenya byose nicyo kiri gutuma umugore wawe ari mu kangaratete. Kuba yaramenyanye na Rugema ni ikibazo, kandi Rugema namenye yuko ari n'umugore mubana uri umugabo we, nabyo bizaba ikibazo kuko azakwica, azagusubirana inyuma. Ibyo ngibyo byose rero nubwo uyu mugore, nubwo uyu kamarade babimubwiraga akabyumva, yakomezaga abwira Emile ngo mureke ngo agume hariya, mureke akomeza tunekera dutatira amakuru, niturangiza tumenye aho Rugema tuzamurangiriza, aho tuzamwinjira neza tukamenya ibye byose. Uyu mugore mbibutse wa kamarade amaze kumenya yuko Rugema ari we wishe papa we Iribagiza, amaze kumenya byinshi cyane, amaze no kubona yuko Rugema atumvikana n'umugore we cyane, ku buryo Rugema yabwiza umugore we ukuri byose. Ibyo ngibyo bintu byanatangiye mama Mukanambara atangira nawe kubikeka yuko umugabo we hari ibintu yaba yarabwiye uriya mumetere ariko we yaba atazi. Niyo mpamvu mwigeze kubona karamubwira ngo ese hari ibintu Rugema yaba yarakubwiye ngo bizadutsindisha, ubona bizadutsindisha. Rugema bamuvugiyemo ari kuvuga ngo metere kugira ngo metere atahita abivuga. Arangije Mukanambara amaze no kugenda, arangije abwira Rugema, abwira metere ati rero narakubwiye umugore wanjye ndakwinginze nta kintu nshaka kumubwira, ni umunyabwoba. Rero kuko ari umunyabwoba ashobora kuba yaduteza ishyano. Rero uyu nguyu nubwo rero uyu Emile yabwiraga kamarade yuko umugore wari mu kangaratete, akamubwira ati se umugore wawe napfa azagusigira umwana. Rero kamarade nawe yari yavuze ati reka umugore wanjye murekere akomeza muneke. Umugore we yaje kuza, amaze kuza bamugezaho igitekerezo cyabo, baramubwira yuko bashaka yuko akomeza banekere Rugema. Ariko kamarade bimubwira, ariko Emile akomeza avuga ngo mfite ubwoba yuko ugiye kuzapfa, mfite ubwoba yuko bazakwica, kuko impamvu mfite ubwoba yuko bazakwica, yaba kamarade umugabo wawe Rugema aramushaka ngo amwice, kandi na ba bantu baguhigaga ba Frank ntibashaka kukwica, ari batumwe na Rugema. Yaba nanjye Rugema yaranshimusa aramfata ankorera ibintu bibi cyane. Rero Rugema ndamuzi, rero nawe mfite ubwoba ko azakwica. Ese uyu mugore ko bari kumubwira yuko Rugema ari umwicanyi, arakomeza yikubite kuri Rugema nta bwoba afite?